yaguhaye umwanya. Mana yanjye mbabarira ibyaha byose nakoze. Mana yanjye mbabarira amakosa yose nakoze. Mana mbabarira. Yeah. Mana yanjye mbabarira ibyaha byose nakoze. Mana yanjye mbabarira ibyaha byose nakoze. Yeah. Ubwo nibonaga mu nyanja y'abanyabyaha, ubwo nari ndi mu kwibona mu nderwa mu y'amagi. Ni bwakuba honda senguti ubuteka burana nabamburanya ningabono ya nini ni agurukire kundwa nirira ubwira umutima wanjye uti nenge gakiza kawe. Imba aho byari bigoye waratabaye warakoze mwami Keza. Usanzwe ugira amarangamutima se iyo uri kuririmba cyangwa byafatanyije nubwo? Yego iki? Ndi kuririmba numva ngize amarangamutima menshi. Sing
yanditse Abaroma igice cya gatanu ku murongo wa gatatu haravuga ngo ariko si byo byonyine ahubwo twishimira no mu makuba yacu kuko tuzi yuko amakuba atera kwihangana kandi kwihangana kugatera kunesha ibitugerageza uko kunesha kutagira ibyiringiro uko kunesha kutagira ibyiringiro iri jambo rya kabiri kindi rimo riratwigisha nkuko nabiteguye riratwigisha kwihangana kwihangana iyo bavuze kwihangana n'ubushobozi bwo gutegereza ikintu giye kirekire kandi ntucike intege icyo nicyo cyita kwihangana kwihangana n'ubushobozi nyine bwo gutegereza inefite ngizura tari wowe Wow. Ange.